Rero bana musigare mufatanya kureba ino nzu, muvuge mutaha icyumba cyacu cy'uburiri bwacu kizabaha, dushe yacu na toilette bizaba iyi, mbese mwihitiremo kuko ni ibyanyu, ni ibyanyu bana. Zamuka genda. So urabizi bantu banjye ko ninjye driver muri Kigali ndetse no hanze ya Kigali. Ku bantu bifuza ko twakorana, mukeneye driver, mukeneye umushoferi wo ku munsi, so mugiye muba mukeneye nko kujya nko mu ntara cyangwa se mukeneye nko gusohokera nk'ahantu muri Kigali, mukeneye nko kujya mu bukwe, murabizi ko nta wundi mushoferi mugomba guhamagara, ni njyewe Kiwi tugomba gukorana. So ndanababwira yuko mfite amamodoka meza cyane nkodesha muri uyu mujyi wa Kigali. Aba diaspora, abanyarwanda ushaka kuza mu gihugu cy'u Rwanda, mujye mumpamagara mbahe imodoka nziza cyane. Ntimukajye mu makampani ngo nibarangiza babahangike amamodoka ya fake. Ngira ngo imodoka mwayibonye ko ari imodoka nziza cyane, imodoka dukodesha ku kwezi cyangwa se ku cyumweru. So guys, ndagira ngo mbabwire yuko nta handi mugomba gukora imodoka nziza cyane atari muri kampani iwacu. Ngira ngo murabizi ko ndi umuhungu wanyu Mr Kiwi, nanabitsa gukora subscribe kuri video zanjye izo arizo zose, kandi nanashimira abantu dukorana umunsi ku munsi. Hari abantu bampamagara bakampa akazi ka driver, abo bantu muri nkoramutima ndabakunda cyane, kandi ewana kuba muhora munzirikana ni ibintu by'agaciro. So nanjye kandi ndabakunda cyane, kandi nzi ko dukorana neza abantu banjye mwese, ndabakunda cyane, mukore subscribe. Bye. Ubuzima bwa Kigali niyo kaminuza ya mbere. Ntabwo ndi bubikore. Ntabwo ubikora. Saba ikindi kintu cyose ushaka, ariko ibyo kumwe ngo uryamane nawe ntibishoboka. Nanjye tutaryamanye rero nta mafaranga yawe nshaka. Urampa amafaranga ariko ndyamanye nawe, nutayampa ubyihorere. Ni ukuvuga ngo n'ibinyamakuru ndabikora byose ngende manika no ku giti, urabitangaza isi yose irakubona, nta n'isoni. Wowe ukoresha abakozi. Byiza ni iby'agaciro pe. Ahubwo se umva nkubaze, Ketia n'umugabo we babanye gute? Yo, mbega byiza. Burya disa akebo kagiye mugarura. Kugira neza wigendere koko. Ariko byanga byakunda nubwo uyu mukecuru yamumpatiraga nkumva ntibiri kunjyamo neza. Noneho mbonye impamvu yo kumukunda, nkamutetesha, nkamuha urukundo atigeze abona. Ko bimeze. Mama, njye ko mfite umukunzi mbigenze gute? Nanjye reka nanjye nakunda. Urumva? Nuko rero waranze kubinyemerera. Njye rwose n'ubundi Kete nawe yaramuhaze. Ikindi wowe wambwiye ko Kete ari wakuvuje. Rero uburyo uri yaje ntabwo yigeze amvuza, nta nubwo yanyitayeho, nta nubwo yangiye muri uriya mwana yankoreye byose kuva ku cyambere. None se uriya ko muzi ko ari umuganga hahandi wari urwariye, umuganga yakuvuje gute? Babuze kuguca amafaranga barakuvuza. Mama ngira akaguteka imitwe nawe. Umva nkubwire mwana wawe. Uriya mwana yaragiye arotira amafaranga kuri banke ye bwite, araza arayishyura, yishyura ibitaro, yishyura imiti yose, arangemurira, akajya aho iwabo bagateka bakagira gute isabune byose. Mama tuza, ariko tuza nta kibazo, nari ngiye kubyigaho. Urumva uko nkundisha umuntu ntakunda no kubanza nanjye nkabitekerezaho, ariko nabitekerezaho umenye ko nyine mfite umukunzi. Ibyo bikunzi byawe umbwira se bitigeze bigera. Ndababaye. Oya mama, ubabaye sibyo? Subiza ko tutari tubabazanye. Subiza ko nyina tutari tubabazanye. Wakabimenye. Nyine ngo tuza basi nyine nzabyigaho. Wakabimenye se. Nyine nzabyigaho. Ariko byigeho vuba, iyi nzu nyizamure vuba vuba, nyubake vuba, isige umucanga n'amarange. Nahigeze nanjye nakora. Nase ngiye byananiye. Yumva se. Ariko nyine nawe ariko nta kibazo mama, ngo tuze sinshaka kukubona ubabaye sibyo? Mama urabizi iyo uhangayitse nanjye ndahangayika sibyo? Urakoze. Urakoze mwana. Nta kibazo reka tumuganiriza, ariko nyine mama nyine reka ahubwo reka tujye kumuganiriza kugira ngo twatinze muri iki. Tubyigeho nyine. Ingo kuzimya bujo nushaka kumbwira no mu gitondo ntasubireyo. Rwose icyo cyo ndagikora. Iyo ni misiyo uhaye. Urumva bishobora ariko ukabikora mu buryo bukwiye. We ntugire ikibazo. Akazi ni akanjye kandi urumva kuba nkemeye nkakunze. Urumva ntawe uzamumbaza, ntawe uzagira ute, agomba kwicara mu rugo. Amagambo make rero Kate nta muntu ubihisha. Urumva iyo nsohoye kashe zanjye igikorwa gikorwa amafaranga yanjye ni inyungu, niko wizeye gukora gukora akazi kose urangiza akazi ubuyobozi ngo ntawe udacika, nta n'ujya ajya utwanjye ngo aduheze, kuko ndi umukunzi wayo, ni njye muntu wa mbere ku isi ukunda amafaranga. Ibyo ndabizi, ni nawe muntu wa mbere ku isi w'umugome, wumvise? Kandi ndakubwiye ngo nunabishaka no kumwica namwica intumbi ye nkaza nkayikwereka, narenze ubwanjye nkanamwishyingurira. Ikibazo ufite ni ikihe? Aho uvuze ubuzima genda kandi ntagire n'umenya ko navuganye nawe cyangwa waje hano. Umva nakwikora ibindi byose uza kukwereka uburyo turi bubikore. Ntumpamagare kuko ndi bukoherereze. Sawa. Mu bisabwa bikubitanye we, ubusa arabyibuka ko yamfashije ra? Nizere ko tudatinze. Nta kibazo pe. Nta kibazo. Rero bana musigare mufatanya kureba ino nzu, muvuge mutaha icyumba cyacu cy'uburiri bwacu kizabaha, dushe yacu na toilette bizaba iyi, mbese mwihitiremo kuko ni ibyanyu. Ni ibyanyu bana. Oya rwose mama, njyewe hari gahunda mfite yihutirwa, ntabwo rwansigana rwose, nanjye ndagiye tuzagaruka kubireba nta kibazo. Kuki? None se ubwo mama, ariko kuki utanyumvira ye mwana? Nyine ndi kukumva, none se nyine ko bihuriranye? Bihuriranye si biki? Utangiye kwigira nabi, ahubwo nimusigare mufatanya kuyireba. Hari umuntu umpamagaye gato ndaje. Oya rwose mama, njye ntabwo nsigana. Nguki? Ntabwo unsigana. Icyo nakubwiye ni kimwe, ntagire ikintu uzongera kumbwira. Ndi umwere ku byo bizakubaho ibyo ari byo byose. Zamuka genda. Genda nyine. Ni hahandi sha rusibiye aho ruzanyura. Zancikira hese. Siko wagirwa nura uriya mugore yagushyizemo ibi. Niba waguteyemo umutima mubi wo kutumva no kutumvira. Sigara aho se nyine. Oya mama, njye ntabwo nsigara. Ndakubwiye ngo sigara aho. Oya. Sigara aha ngaha se. Njye mama ntabwo nsiga. Nanjye ndigendera. Ariko si wasiga. Ako se mama wowe wareka. Sigara aha. Aya mukecuru buriya wasanga wenda bafite izindi gahunda, ntimubihorere nta kibazo. Umva njye rero ufite gahunda sibyo? Waje tukamanka sibyo? Nyine tuzaganira ntari sibyo? Nta kibazo. Aha ngaha se buri mukecuru yari atarakwereka. Nabonye pe, nabonye. Nzagaruka rwose kubakwereka. Nta kibazo. Njyana nawe singiye ko mfite shiri wanjye. Mama ugomye ampata. Asa amakuru yawe. Shani meza nta kibazo pe. Ariko mana, disi ndabona umeze neza ukuntu. Meze neza nta kibazo mfite. None se we, reka nkubaze. Ko ntiherutse umpamagara umbwira yuko bari kugufata ku ngufu, kutongeye kumpamagara. Nyine cya gihe, byo nyine nk'uko naguhamagaye nkabikubwira, byo nyine bari bagiye kumfata ku ngufu. Nose ntabwo bagufashe? Oya, ntabwo nyine, ntabwo byarangiye kuko nyine nyuma byarabaye nyine, ariko biragira birapfa, ntabwo byakunze, ntabwo bageze ku mugambi wabo. Imana ishimwe pe. Yego, no nyine nyuma ibyo nyine byararangiye. Nyuma yaho nza guhura na wa mugabo washaka kumfata ku ngufu. Ubwo cyakubwiye ngo iki? Ahubwo se wagize ngo ibisobanuro yampaye nanjye byaranshanze. Nyine yarambwiye ngo yitwa Pierre, Ngo ahubwo ngashaka kumpungisha, ngo ntabwo yashaka kungirira nabi. Iki se kandi wowe utituka uyiteye nanjye nicare aha ngaha ntabwo hicara abantu baje gusaba serivisi. Nize gusaba serivisi ubwo ni ikigo cyo gusaba serivisi ahubwo amakuru se ako se utagiye biki ako se uburyo urabona ntari umukobwa mwiza ntawe wambonye uri kumbona ariko uzi ko office urimo ari iyanjye cyangwa ntabwo ubizi? Ndabizi ko ari iyawe. None se uri kuzana umusazi mubi? Ntabwo ngenda umusazi. Uje gushaka iyo serivisi se? Njyewe ndagukunda. Ase wabo witonde, ndabona uri kunyitwaraho nabi kandi wibuke ko nkubikiye amabanga ari utayisumiye muri lodge. Kuki? Kuki amabanga bwoko ki? Ngo bwoko ki? Ndamutse ndutse aha ngaha isi yakwambara. Nushaka unyitwareho neza. Uruwahe suri? Ngo nduwahe ntabwo wamenya nyine. Ahubwo wakabaye ukambaza ngo uruwahe ayo mabanga ni ayahe. Ndamutse mbivuze ahubwo se wampa iki kugira ngo uceceke? Hasi ufite ikihe kibazo? Niba nanjye ndi umukobwa mwiza sinabwo mbona. Reba. Uri kureba? Tuzanane mama. Funga. Tuzanane ariko. Ariko umva. Erega nanjye naragukunze. Ako ukunda ibiki? Mpamagara umusekiritari agusohore. Ubundi bigatuma muri ofisi yawe. Umusirika umuki? Hapa ni kwangu sikwawe. Rero itondere kuzana amatatizo sibyo? Hagize n'umuntu wibeshye ukamuhamagara akaza aha ngaha. Akaza. Ese amabanga ufite ni bwoko ki? Amabanga afite ni bwoko ki? Ahubwo se ujya kuryamana n'umukozi wawe wajya uryamana nanjye. Ahubwo ngo yashakaga ngo inzira yanyuramo ngo kugira ngo angereho ngo ampungishe. Kumva se arakumva. Umva nyine nayo. Cyangwa yarakubeshyaga agiraga kwigireho mwiza, kwa kundi umuntu nyine ahura n'umuntu kandi amufitiye agashaka umutima agashaka kwigira mwiza gutya wenda amubwira ibintu bitanumvikana. Nyine nanjye akimara kumbwira gutyo niko nahise mbifata. Ahubwo yaje kunsobanurira nyine arambwira ngo harangwa kwa Kate yamba, ngo Kate angashaka kungirira nabi, ngo nyine ngashaka ngo kunyica, ngo no ngo nanahatinze ngo no kuhapfira nahapfira. Nyuma yaho amaze kubimbwira yakubona ahubwo Kate yantombaza Imana yamuvugiyemo, aca bugufa ansaba imbabazi ubu ngubu tubanye neza. Cyangwa ashaka kubateranya na Kate. Nanjye nyine ubu ngubu nibyo nkiri kwiga ntabwo ndamenya ngo uriya mugabo agamije iki, Kate yagamije iki. Nanjye ubu ngubu ndi mu rujijo. None se ntabwo wamubajije ikintu cyaba cyaramubwiye yuko Kate yashaka kukwica? Nyine urumva icyo gihe Pierre umunsi aza mu rugo twari twicaye turi batatu turi kumwe na Bella. Mu gihe turimo nyine twicaye nyine muri salo kubona haje undi mukobwa niba ngo yitwa nde niba ari Pamela ariko ni Chanel. Noneho nyine amaze kwinjira mbona Bella aramusohoye barasohoka bajya hanze. Hanyuma arabizi se ariko ke utekereza yuko aha ngaha uri n'udakora ibyo umuntu arimo arakubwira ari ndi bwazi bwo kwitaho. Umva mbanze nkubwire aha ngaha uri hahandi umwana arira nyina ntiyumve. Uranyumva neza? Kutekereza se? Nakubwiye ngo uri aho umwana arira nyina ntiyumve. Kenshi abana bateye gutya nuba byamusaba. Karibu. Se bite ko mwicara? Umva mbare kabiri wagesanga cyangwa ubwira umutimburi wakantu. Kumbi burya nuko byagenze. Yesu byagenze. Umutsindwa gufata guhindukiza mbese agira ati nyine muri icyo gihe nibwo nahise nguhamagara nyine nkubwira ngo bashaka kumfata ku ngufu. Nyine bita birangira nyuma nkuko nyine wanayimaze kubikubwira. Nyine nyuma nibwo naje guhura na Pierre anyumvisha nyine ubwo buryo bwose bw'ukuntu ngo bashaka kumuhohotera. Nyine ngeze mu rugo mvuye guhaha nsanga Ketia nawe yahindutse yabaye umwana mwiza. Ubu ngubu tubanye neza ku buryo udashobora kubyumva. Amavuta, isabune, buri kimwe cyose nshaka ndakibona, ari nasigaye mfata nk'umwana mu rugo. Maze ni byiza, ni ukuri Imana ishimwe pe. Kuko Ketia yabaye umuntu mwiza agahinduka, sha nta kibazo pe, ndumva ari byiza. Yarahindutse ku buryo nanjye asigaye antunguye kabisa. Ishimwe rikomeye ku mwana pe. Nyine nawe ugerageza umwitwarikeho, mubere umwana, mbese nyine nawe uzajya umwubaha. Ahubwo banza umbwire, Serena ntabwo umuzi, byose ndabishyira ko mbona wikanga, ndakubwiye Serena ntumuzi, nakubwiye ngo najenje urayampa kandi urayampa yose. Urumva mbere yo kumbwira ngo urinde. Ndifuza iki? Icyo nifuza ni ukuryamana nawe nanjye ukandongora, kandi jyewe ntabwo ndongora, urampa amafaranga. Jye nta rukundo mfite, ndabizi neza ko nawe nta rukundo ugira, kuko ibintu byose ubikora kuko ufite umugore. Urumva urampa amafaranga kugira ngo turyamane, nutabikora isi irakubona. Wumvise? None kwicuruza hano? Nje kwicuruza aha ngaha? Wose ko wicuruza mu bakozi ukoresha? Ako rigatumwa. Ngo ndigatumwa, urayampa nutayampa isi irakora, n'umugore wawe bimenye na nyoko abimenye n'abavandimwe bawe. Wumvise neza? Ahubwo gira vuba, na hano ndaharyama ngewe, upfa kunyishyura. Ako ufite ikibazo cyego. Ndakunterereje. Ikibazo mfite se ntabwo ucyumva? Cyangwa ibikundura bikora bikora. Nubyanga isi irakubona. Hari ikindi? Ntabwo ndi bubikore. Ntabwo ubikora. Saba ikindi kintu cyose ushaka, ariko ibyo kumwe ngo ndyamane nawe ntibishoboka. Nanjye tutaryamanye rero nta mafaranga yawe nshaka. Urampa amafaranga ariko ndyamanye nawe, nutayampa ubyihorere. Ni ukuvuga ngo n'ibinyamakuru ndabikora byose ngende manika no ku giti, urabitangaza isi yose irakubona. Nta n'isoni. Wowe ukoresha abakozi, ufite umugore, ukabanza kwitwaza ngo muryamanye nkanjye se? Ni abana ucuruza se ahubwo hano mu biro? Ibyo ntabwo naryamana n'umugore abigusabye ariko. Ngo ntabwo waryamana n'umugore abigusabye? Nimba utaryamana n'umugore abigusabye rero, hagarara ubwo akabarore. Ngo nsohokera muri office ugende ubishyiraho ushaka. Okay, ubwo icyo nicyo wahisemo, nta kibazo. Si, ibintu byasohotse gutera. Suriya we ninde nuwahe? Kuko nyine urumva gufata nk'umwana mu rugo kabisa. Nanjye ngomba ntago kuba asigaye amfata nk'umwana mu rugo ntago byatuma musuzugura ngo ntangire mpinduke. Njye nzakomeza nyine nitware nk'uko nitwaraga, mwubahe nk'uko namwubahaga. Cyane byiza ni iby'agaciro pe. Ahubwo se umva nkubaze, Ketia n'umugabo we babanye gute?